ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima wa OMS rivuga ko abagore basaga 800 buri munsi bapfa bazize impamvu zakirindwa igihe cyo kubyara. Vestine Wiragiye umubyaza ku bitaro bya Remera Rukoma mu karere ka Kamonyi avuga ko hongewe ingufu mu kuboneza urubyaro byafasha mu kugabanya impfu z'ababyeyi bapfa babyara n'abana bapfa bavuka. Yadufasha cyane cyane mu bijyanye no kuzamura family planning kuboneza urubyaro, ariko nanone gakomeza no gushyira imbaraga mu bijyanye no kubungabunga ubuzima mu byeyi n'umwana, kuko tuzi ko no muri vizio y'igihugu tugomba kugabanya impfu z'ababyeyi bapfa babyara. Umuyobozi w'akarere ka Musanze wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Marie Claire Uwamariya avuga ko hakiri ikibazo cy'imyumvire ku kuboneza urubyaro mu baturage batuye akarere ka Musanze. Babwiye ko tugifite umubare munini w'abadamu bakeneye guhindura imyumvire bakajya mu kuboneza urubyaro, guhindura imyumvire dufatanyije n'abajyanama b'ubuzima, abadamu bakabyarira kwa muganga kugira ngo tugabanye za mfu z'abana ndetse na gahunda zose. Ubwo hatangizwaga ku mugaragaro umushinga w'iski ngo byugamije kubungabunga ubuzima bw'umubyeyi n'umwana, Minisitiri w'Ubuzima mu Rwanda Dr. Diane Gashumba yavuze ko uyu mushinga uzamara imyaka 5 uzibanda ku gukemura ikibazo cy'ababyeyi batisuzumisha batwite. Ikindi ni gushyira imbaraga cyane mu gusuzuma abagore batwite kugira ngo tubahe amahirwe yo kubyara abana bazima badafite ikibazo, kuko iyo mibare iracyari hasi. Ikindi ni gahunda yo kuboneza urubyaro na malaria rero. Uyu mushinga wateye inkunga n'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere USAID. Ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Rwanda Peter Vrooman avuga ko impamvu igihugu cye gikomeza gukorana n'u Rwanda ari uko ibyo bakoranye mbere byose byagenze neza. I think you have to build upon success. Ntekereza ko umuntu agomba kubakira ku kintu kigenda neza. Kuko nabivuze mu ijambo ryanjye, hari ibintu byakozwe neza muri iki gihugu. Nk'urugero, nka gahunda yo kuboneza urubyaro hirindwa gusama mu mezi 12 ya nyuma yo kubyara yakurikijwe neza cyane. Uyu mushinga w'iski ingobyi uzibanda ku kuzamura no kunoza serivisi z'ubuzima bw'imyororokere, ubw'ababyeyi, ubw'abana bakivuka n'abamaze gukura, no kurwanya indwara ya malaria mu turere 20 two mu Rwanda. Uyu mushinga uzatwara hafi miliyari 42 z'amafaranga y'u Rwanda, n'umusaruro w'ubufatanye bw'u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abdullah Giraneza, Flash TV.